kurebera hamwe hano ikigisho gikomeye cyane ibyiza byo guceceka. Impamvu guceceka ari imbaraga ikomeye ku muntu. Tugiye kureba hamwe ibyiza birindwi byo guceceka. Turifashisha cya gitabo cya Think and Grow Rich, ndetse twifashishe icyo gitabo cyanditswe na Napoleon Hill, n'ikindi cyitwa Vive Communique cyanditswe na Dr. Nassif Alperte, mu chapitre ya mbere yitwa une bonne communication, ndetse na chapitre ya kane yitwa l'art d'écouter avec délicatesse. Hari utuntu nagiye mbonamo kenshi nyine mbona ko ari ingenzi ko tuvugaho kandi tubashe gusangira. Buriya mu buzima busanzwe uzabicunge, hari igihe kuvuga bigukururira ibibazo cyane. Niyo mpamvu guceceka ari ibintu byiza cyane. Umuhanga umwe yaravuze ngo guceceka si ubucucu, ni ugucengerwa n'ibyuzi. Ku kantu abantu benshi bakunda kugakoresha, guceceka ntabwo ari ubucucu. Kuba ibintu urimo kubireba ntugiye ikintu bivugaho ntabwo ari uko uri ikigoryi, ahubwo hari icyo bikumarira mu buzima bwawe bwa buri munsi. Turebe rero ibyo bintu birindwi byiza byo guceceka, kugira ngo n'umuntu utajyaga guceceka muri situation zitandukanye mu bintu bitandukanye wiga guceceka. Kuko buriya iyo ucecetse hari ibintu byinshi wikingira. Ikintu cya mbere cyiza cyo guceceka, guceceka bitugira ibitangaza. Nayo rege ivuga yuko ngo iyo umupfu acecetse abantu bagira ngo ni umunyabwenge. Mu migani ya Salomo hariho ahantu bajya babivuga gutyo. Buriya iyo ukunda guceceka ibintu kabireba gutyo gusa, abantu babona ko uri umuntu udasanzwe. Ibaze kugira ngo haba hari ikintu kibaye abantu bose bavuga wowe usigare uceceka, bituma abantu bakwibazaho cyane. Buriya akenshi umuntu ugira impano yo kuvuga abantu baranamuhaga, bakubese niba bakumbura kumva nuko avuga. Ariko uzacunga abantu bavuga amagambo makeya, baceceka muri makeya, bakunda gukundwa kandi bakikuriraho n'abantu benshi babakunda kuko babagirira n'icyizere. Guceceka rero bituma uba igitangaza mu maso y'abantu. Igikurikiyeho nanone, guceceka bikurinda ibibazo. Uzarebe bavuga ngo ururimi rwoshywa n'urundi. Hari igihe umuntu agutuka akagusuzugura, ariko iyo ucecetse ukamwihorera hari ikintu bikora ku bwonko bwe. Yari umuntu ufite ubwenge. Buriya iyo ucecetse hari ibibazo byinshi bikurinda. Amakimbirane menshi uzabona abantu benshi bagira nuko umwe avuga n'undi akamusubiza. Hari umuntu rero ugira ngo kuba akubwiye ibintu bitari byiza agutuka ukamusubiza, kujyaho gusubiza nibwo bwenge. Ahubwo iyo ucecetse buriya ni nk'aho ubukubise ahantu mu mugongo ku muntu no kukubwira amagambo mabi akubabaza. Buriya mu bintu mu buzima busanzwe uziga guceceka mu gihe cyo kuvuga, ahubwo ujye uvuga mu gihe cyo guceceka. Aho ngaho niho uba ufite imbaraga ikomeye. Umuntu wa mbere w'umuhanga ni umuntu ubasha guceceka mu gihe cyo kuvuga, ahubwo akavuga mu gihe cyo guceceka gihari. Ni ngombwa rero kukanuka n'utukazirikana. Ikintu cya gatatu, guceceka bigufasha gukontrola umwanzi. Buriya iyo umuntu arimo kuvuga ibintu byinshi, umuntu kwanga unabizi ko kwanga, iyo avuga ibintu byinshi cyane yuceceka ubasha gutuma asohora n'ibindi bintu utaruzi muri we. Buriya iyo umuntu akunda kukugendaho ugaceceka, ntabwo ashobora kumenya ibyo utekereza. Ariko wowe ukurushaho guceceka bituma arushaho gutobora nono akavuga n'ibindi bintu byose yarahishe mu mutima we ukabimenya. Imbaraga yo guceceka rero ngira ngo buri muntu wese yahe agaciro. Guceceka bizatuma ukontrola umwanzi wawe. Kubera yuko uzamukontrola, azajya avuga ibintu atagombaga kuvuga. Umenye ibyo agupangira byose kuko waracecetse waramwihoreye. Ikintu cya gatanu, cya kane, guceceka ni intwaro igufasha kuganira. Buriya iyo urimo kuvuga ntabwo ubasha gutega amatwi. Buriya umuntu wa mbere uzi kuganira n'umuntu uzi guceceka agatega amatwi. Iyo umuntu ateze amatwi abasha kumenya icyo undi muntu avuga, none ukamenya ikintu unawe uramubwira. Ariko iyo ushaka kuvuga cyane, hari abantu bagira impano umuntu yaba arimo kuvuga ukaba umuciye mu ijambo kandi ntumvishe icyo ashatse kuvuga. Niyo mpamvu rero burya abantu benshi bajya bacushwana bagapfa ubusa. Umuntu agashwara n'undi bitewe n'uko atamuteze amatwi ngo abashe kumenya mesaje yavuze iyo ari yo. Hari igihe umuntu kuko utamuteze amatwi utabasha kumenya ikintu ashaka kukubwira. Ni ngombwa rero kwiga guceceka. Guceceka bifasha ibintu byinshi cyane mu buzima.
ni ngombwa rero yuko ubasha kwikontrola ugakontrola amaranga mutima yawe buriya nta kintu cyo kuvuga ijambo mu gihe ritari ryo ukarivuga mu gihe kidakwiye ukaribwira umuntu udakwiye ukarivuga n'ahantu hadakwiye ibyo ndibyo bikugarukaho ugasanga bikubyara amata nk'imikoni cyangwa se bikakubyara amazi nk'ibisusa ni ngombwa rero yuko kwirinda biruta kwivuza ikintu cya gatanu guceke kabira rema guceke kabira ituma ubasha kurema buriya iyo umuntu yicaye hamwe acecetse ari wenyine nibwo utekereza nibwo ubasha kwitekerezaho ukamenya imbaraga zawe ukamenya intege nke zawe none ukabasha gukora ku ntege nke zawe kugira ngo uhindukane none umunyambaraga buriya ntushaka guhimba ikintu ntushaka gukora ikintu ntushaka gukora umushinga mu gihe urimo kuvuga cyane ahubwo uricara utuje wenyine ubasha kujya hano mu ishyamba ubasha kujya hafi y'amazi abayaturiye ubasha kujya mu rutoki ahantu utuje wenyine nibwo utekereza buriya n'Imana iyo utuje ibasha kuguhereza ubwenge butuma ubasha gukora ikintu gihambaye mu buzima guceceka rero ni byiza buri muntu wese abasha kwitoza iki kintu kitwa guceceka vuga mu gihe gikwiye kuvuga mu gihe kidakwiye bikurura ibibazo byinshi cyane ikintu cya gatandatu guceceka bituma ugira imbaraga nanone bikusubizamo intege hari igihe wowe mu buzima ukumva wacitse intege ukumva rwose nta n'ikintu ushaka gukora ariko iyo ucecetse birongera bikagusubizamo imbaraga ukongera ukavuga ariko uzancungira abantu bahora bavuga amagambo menshi abantu barabashwana ngaho cyane cyane uzabicungire ku bantu bakunda kureba imipira cyane bashwanira imipira bagashwanira abakinnyi batazi ugasanga habayemo intonganya habayemo induru uzasanga neza yuko iriya mbaraga barimo gukoresha bavuga ibintu bidafite umumaro bakabaye bayikoresha ibindi bintu niyo mpamvu rero iyo ucecetse ubasha kusubizwamo imbaraga ukagira ikindi kintu ukora uceceka akenshi uratekereza bigakunda yutuje mwituza no mubyiringiro uhabona imbaraga ikomeye cyane niyo mpamvu rero guceceka birimo umuti w'ibibazo byinshi cyane bitandukanye ikintu cyanyuma guceceka bigufasha kwitegereza abantu iyo urimo guceceka ukareba abantu ibintu barimo ibyo bavuga ibyo bakora ubasha kumenya umuntu mubasha kugendana n'umuntu mudashobora kugendana buriya n'abantu bagendana kuko batasezeranye ni ngombwa yuko wiga abantu ariko uzabigira mu ituza umuntu uzakubera inshuti ntabwo uzamumenyera mu rusaku umuntu uzakubera inshuti umuntu uzakubera umukunzi mwiza umuntu uzabasha kukugeza ahantu hakomeye umumenya ari uko ucecetse kandi utuje nayo uvuga amagambo menshi rero uvuga cyane nta kintu ubasha kumenya ntabwo ushobora kumenya umuntu mu gihe urimo kuvuga ni ngombwa rero yuko umuntu yitoza kuvuga mu gihe cya ngombwa ukavuga ibya ngombwa ukamenya n'abantu ubwira hari igihe umuntu avuga ibintu akisama yasandaye umuntu ukunda kuvuga akivugira nyine ntumenye n'abantu no kubwira nibyo urimo kubabwira ibyo ari byo nicyo bibasha gukora nicyo byabungura cyangwa nawe ibyo byakungura ushobora gushiduka wavuze ibintu bitari ngombwa bikuvuga uzicuza ubuzima bwawe bwose niyo mpamvu buriya ni byiza kumenya aho uvugira ni byiza kumenya uwo ubwira ni byiza kumenya aho uvugira guceceka rero ni igisubizo cy'ibibazo byose byo mu buzima ikintu cyose ushobora kugeraho uceceka ukigeraho iyo utuje uyigeraho mu kicije gitabuse nanavuze ibintu basha kugira ibanga imishinga buriya uzareba umuntu ukunda kwivugira imishinga ye ni gakeya yigerwaho kubera ko aba yabivuze nyine akabwira n'abantu batari ngombwa cyangwa batari bo bakamwiba umushinga we bakayikora ugasanga no mu mwanya ko bayikora bo babirangije nimba n'ibintu wari bubonemo amafaranga bakayarifata mbere yawe ugasanga uhora mu bibazo uceceka rero ni umuti w'ibi bibazo byose byo mu buzima ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira wanyunganira muri kino cyigisho cyiza nyandikira muri komenti iyo urumushya kuri iyi channel ukaba washimishijwe n'iki cyigisho kora like kandi ukomeze kubaza ibibazo ubasha kumpamagara cyangwa se ukananyandikira muri komenti mbasha kubibona kandi nkagusubiza ikindi nanone ukomeze gukora share ukomeze gukora subscribe cyangwa sabone kugira ngo turushe gukomeza gusangira bino byiza igice kwa namwe kumwe nange dohoti uwimpuwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.